twasuye ibigo by'imfubuzi bitandukanye muri uko kubisura tugafashamo n'abana b'imfubuzi babirimo twasuye abana bo mu mihanda bari babuze uko bagira tubahereza ibiryo ndetse tubafasha no mu bundi buryo busanzwe dufite ikigo cy'abana b'imfubuzi hano i Nairobi twasuye abantu bagezweho n'ingaruka z'intambara abantu batandukanye araba batuye Kitengera twagiye tubageraho twafashije abanyamuryango ba Good Samaritan Ministries Foundation na African Mission twarabafashije mu buryo butandukanye bwo kwiteza imbere abandi bagize ibyago tukabasura muri Good Samaritan rero uko mwari mubibajije ibiteganywa ni byinshi kubera ko ari umuhamagaro yego kandi biba biri mu muntu ndetse no mu bantu benshi b'abanyamuryango bamaze kubasakaramo bamaze kubyumva turateganya ibintu byinshi cyane cyane n'ubundi dufocusinga gukomeza gufasha impfubuzi no gukomeza gufasha abafakazi ndetse n'abandi bagiye bagirwaho n'ingaruka zikomeye z'intambara zitandukanye cyane cyane ko noneho byaje kuba ngombwa ko tugera n'ahantu dushobora gufasha n'abantu binzererezi abakunda kwita binzererezi bakunda kuba bari mu mihanda batagira ico bageraho rimwe na rimwe baho mu buzima bugoye bwo kuja mu biyobya bwenge iyo mpamvu rero nayo nabyo turabiteganya kubikora arakoze cyane ejo bundi ari igikorwa mwakoze gusura abana bo mu muhanda abantu bakwibaza ngo se abanyamurenge n'abana bo mu muhanda bagira mukorera ahantu hose mu banyakenya no mu banyamurenge cyangwa se dukorera ahantu hose ntabwo dukorera mu banyakenya gusa iriya niyo event ya mbere yabaye ariko turateganya no gukora no mu banyamurenge ndetse n'ubundi bwoko no mu basudani ntabwo twenda gukorera hamwe gusa hariya niho twakoze kuko niho hari hagezweho dutangira murabizi ko twari tumaze iminsi dufasha imfuzi n'abafakazi iriya event yabaye rero yabaye ku banyagihugu kubera ko ibyo twakoze mbere twabikoze cyane cyane mu bwoko bwavuye muri Congo ariko noneho turateganya no kureba abakongomani nabo bari mu binzererezi ndetse n'ubundi bwoko nabwo turateganya ko dushobora kuzabagera ni ukubafasha gusa cyangwa no kubaganiriza birimo no kubigisha ya ntabwo ari ukubafasha cyane cyane turabafasha yego ariko ukibanze tubigisha tubereka inzira yo kubanza kuva muri biriya biyobyabwenge bagiyemo kugira ngo bagaruke baje mu buzima busanzwe ndetse icyo bita counseling tubanza kubakorera counseling kugira ngo bave muri buriya buzima babamo noneho baze kuza mu buzima hanyuma ariko nanone kubera ko tuba tubasanze bari mu buzima bugoye bigatuma dushobora kubafasha kugira ngo hari wenda nabyo bishobora kuba byabatera no kuvuga ngo bazi batwegere tubashe kuganira nabo hanyuma rero nkuko mwabonye iki gikorwa deja tucavuyemo ejo nejo bundi dufite ibintu twadutegura kuko turicara hasi tukareba ibyo abantu bakeneye akaba ibyo tubagenera kuko ubundi muri principe z'amaproje tidukora twebwe izo dukeneye cyangwa ibije mu bitekerezo byacu ahubwo dukora ibyo abagenerwa bikorwa ubukenerwa abagenerwa bikorwa n'ibyo dukora kugira ngo ejo tubashakire ico bifuza ejo bahinduke ico bifuza kubacu so ibyo duteganya ni byinshi uko mubizi iteka ryose dukora amahugurwa dukenera guhugura abantu kuko ugomba gukora ikintu ugifitiye ubumenyi ugifitiye n'impamyo bushobozi turategura amahugurwa nanone nyuma yabwo nkuko amaproje hari ikibazo waje kumbaza ciri yarugo ko taragerayo turi mu nzira nimubwira nimubona byo turashitse muzobona iyo foto cyo nacyo ni igikorwa kiri mu nzira kandi kiri hafi gukorwa nkuko umunyamakuru wacu Diane ambajije kandi arakoze cyane ku kibazo cyiza ariko nkuko ubushize twari turi hano kuri televiziyo ya Good Samaritan tubabwira ko Neo Life dukomeje kubazanira ibikorwa byiza mu byukuri abantu benshi bagiye batubaza ku kamaro ka ziriya produit ushize twabanje kubereka za Provitality tubereka New Life Shake
ibyo byose ni produit abantu bakunze cyane.